Kibaba we man, ngo amanota 26. Reka niba arakomerutse kwenga nzane maze musore. Kazane tukanyinyire ji. Witisha. Zana tukanyinyire. Kibaba we muramwibiki. Ndakugurira ikintu ji. Indaya mbaye. Gini utazayisha ingurube ndi hafi. Ibyamamare by'i Kigali ntibimenya noneho ibyo papa cyangwa bivuzeho biriya urubanza butari bunake ibyabo byose yabishyize hanze. Afatiwe i Kigali mu masaha akuze atwaye imodoka ngo yanasinze. Kopi z'i Kigali zimubajije nyamusore umva uko yabasubije ngo erega siteti ni ukudutwara. Kibaba we man, ngo amanota 26. Amanota se barakwishe ndagaze. Ese urabibwira none yarakwica cyarekana n'ibyo. Yesu bombo clap. Hey! Mfite bitabarika mu buzima tubamo tugira byinshi bituvuna. Ceceka nukubona tugenda dufite byinshi ku mitima. Ceceka buri wese afite ibye. Wavye utazaneza imbeba dusenga. Utazayisha ingurube ndi hafi. Kagira ubu reka mbanze nicaye mu madayimoni uvanyeyo ngo ni mu murwa harya. Dore ko ibyana by'uvuye yewe. Reka niba arakomerutse kwenga nzane maze musore. Kazane tukanyinyire ji. Witisha. Zana tukanyinyire. Reka nzinkuzanisha ako kamanyi. Gakira sha kuri kamanyinya noneho nkwerekesha. Hanjye iyo mumugwa se mumeze mute mwana wa wandaya twifunze cyo tuba twifunze hano nubwo mwise umwana wanjye urabizi ko uri murumuna wanjye sibyo, ariko ndaje nkwereke ubutabweruka waratsinze ariko ubu ntabwo uva mu nzara pe akira hano. No. Akirasha noneho nze turebe nimba umva mu nzara. Reka nze nkwaye imitwe isuka ubundi njyewe umwana wo kwa runaka ntabwo mvuze data mwizina ariko turi abahinzi ndagukocora. Reka nze nkwase ubundi twebwe ntabwo dukina so ufata kirashana. Ufite bwo kujya kwereka fiyo bababwiye iki se? Amanota 26. Yesu we nta bwoba mfite. Wandaya Kibaba we muramwibiki. Ndakugurira ikintu ji. Umutima nabaye uwa mbere ngo byose bise bibi byanjye yaba ako wageze. Indaya mbaye. No. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Zana biroti yawe. Reba aho cyayishe. Reba mwana. Cyayishe. Dore ngiyi. Nyereka hano ngirira vuba vuba. Tubwiye. Harya wowe wabaye uwa mbere. Uwa mbere. Urambwira sha. Do. Uwa 89 mu bana 89. Ntabwo nzongera kose. Yego sha. Mwana. No. Félicitations. Félicitations. Wafashe imbere n'uyafata inyuma. Noneho tubahurizemo hagati. Murumuna wanjye nawe yafataga imbere niyo mpamvu aba mu mujyi. Nanjye ni uwa nyuma. Waviye uzi ko uri idage kweli? Niyo rero ubuzima ni bugufi. Ahubwo sha reka nkwereke. Fasha tubyine. She's